inyanga ele nginana ubakaze tugakini byabana yengwe kwetu dede ninana winyanga rinyanga yele bageze hano ryari mwako niri nakubuze Nzakimena da nzakimena none urubyiruko rw'ikigeze se ko gisohoka kuranuro reka reka mwerere cyo ngiye gukora butuvugana ubwo mudugudu ninje bavuyoboye mudugudu bwose bwo mukano bwo bunurwanje kuva ku itariki ya 42 ubunurwanje bwa 2047 anyuye nibwo mbazama ubwo mudugudu bwose ngagwizanira ubwo rero mwana banje rero uwe mwaka uwe mwaka ko urubyiruko mwataye umuco ko waturumbuye amaso Mundi wibukana gufurika risho. Nibyo birimo nibi ibanga mukobwa banze. Kuramo ndebe niba uzufura. Ugo munsi ninje wahagarariye aba bantu bose ureba. Kuramo ndebe niba uzufura. Nkuramo iki? Kariso. Kawaii. Nkuramo iki kabisa ureba. None se dukubeye cy'urubyiruko rw'iki gihe. Ababyeyi basigaye bababwira ibintu mukazi wa mukabitaho ngaho ni ukubera iki ye byarambabaje ku mwana bakaregera barabwira ngo za gufurika riso barangiza akanga ngazazana yambariraho ese umuntu bamubwiriza gufurika riso reka mbabaye none wowe uheruka kwitera utuzi ryari ese ubuhari papa nawe rwose ko reka mbabaje Naba mali hehe komba nigiriye mucuze buri bizumba wafata saka suka ngo tujanire kare abana bikije mwigize nakoreka muzaza bambaraga kweto rero haraga bambaye zifunde ahubwo se uza kwimenaguye ukwimenaguye nana yishura ariko ariko nange akwirari ryo komana yange nari ryo urubyiruko ukize ubusora rabo bagira ku banzure be hari re buri amukobwa niko ukize ubusora rabo bagira uri amukobwa se undamureba ikibuno ubwambere ubonye umukobwa ufite amabuno Ni njyo nyine nange ndabibona akacye ku buryo urusembe wari umbwiza ukuri ubureba telefone yange ukuntu yegize ndabona ukuntu yegize nasubira muri ngo nasubira ndafata ikibone ndafata ikibone nese ko nange narabushinwa ngabakunda ariko rya nawe aramukobwa aya wamupfira akwira ngo ngonga si ujya mu modoka nimba ushaka kumupfira cyangwa ukimanuka ku musaraba ukigira ahubwo se ngiye kanwese ariko wajye telefone uzi ko iguriwe 500 Oya, ne yaba miliyoni muri ayishira. Aho se wabura mukambwa wabuhaze. Wayishura se uko niki? Akuru ngira ko nimukenyemere. Nimukenyemere. Insore sore ziki gi. Siri yemera. Ni nge we. Ubwire musa. Yewe. Yewe. None wakoshaje. Kurande wa. Yewe mura kwa me ariko nake. Kora kwa me. Ariko je sina rye na kona. Ukora kwa me. Ameya hariya meya ubwambo. Ndamo mafaranga cyo. Telefone ariko nabwo ntago bishoboka. Ubwo ndagwangaje 500. 500. Cyae. 500 ku telefone yange. Ubona aba mu ndeya mama sindakora kwa amafaranga. Ndakora kwa kwiye. Jesus. Ndagwangaje 500 nuko yari bishingwa rega nabo nkora akazi karenze. Umva nawe ahora se. Nyori bishingwa kwa meya. Nyori bishingwa warangiza ukangiriza telefone nk'ingi y'ibundi 500. Jesus. Ndako umuntu yagira. Umuntu yagira. Eh, ako hano ndumva. Ubiri ya 500 na ko guha hano ndumva mfite meya igihumbi. Ariko nange nakuvuma mvuzanje mbere yuko ujya kunyina njye uranisha yo se wambabari ngiye kugukubeta urumva no mu buzima no mu maraso utazakora ikosa ryo kongera kuroba ku bana b'abakobwa urangiza wabo ngiye gukora njewe karagasore sore mu rugo kongikana ndagatemada simbi kugira kugatema nanga ari kugatemesha umuhoro ahubwo ibyo bita uruhango se uruhango bya bita imihango byo babize cyangwa nubwambe nabyo byumvise ntabyo koma none ubwo bibizagenda ute ubu ntabwo uzi ibyari byo ubwo muri make uzaga kwisambanira utazi ibyari byo
Ewewe, uga no gusambana na abyuzi. Nsobanura ibyo bintu twa bari ruhanga uri kumwe. Dore rero, ibizanye rero n'ubuzima bw'imyororokere. Ico bita iyo ugeze muri iki gihe cyawe kibari gihe cyo kwitonda cyo kwitonda kuko iyo ugiye nabi ntihanumva ngo yatwite yagize uti urebe imihango mwana atangira kuyigera bitewe n'umusembura afite cyane cyane guhera mu myaka 12 bice bita ajya babyita ibiki iyo bageze muri izo myaka Banaruganirije uko bikuye kose dore nkungu bumva narubye ati muze tujye mu nama tubabyira ku bintu byabyitwaye dore abakobwa naba baterwa inda nanyu bwanje se baterwa inda muri hehe mubakangurira iki ubundi nuwe muco mubigisha nubuye buriri turabakangurira amahugurwa amahugurwa muba ntaya nyine turabakangurira ariko nyine tugomba kongera kubatumaho nababwiye yuko hari inama igomba nyine kuganira ku rubyiruko bisanzwe bagomba kuza tukabaganiriza iyo tukabumvisha uburyo cy'ibyo bintu baba bari gukora batari byiza tukabereka uburyo cy'inzira bagomba tukabereka nyine inzira bagomba gucamo tukababwira uburyo cy'ibintu bari gukora atari byiza mukwiye kuguma mukajya mubahugura mukabereka yuko ari urubyiruko bafite ejo hazaza kandi bagomba kwisubiraho mu myitwarire imico imimerere imyifatire nibyo bigomba kuranga urubyiruko rw'u Rwanda gusa nyine kandi mugabakangurira gukora nene n'abatumye nyine yuko bagomba kuza ahangaha tukabiganana na ubungubu hari abenda kuhagera tugiye kubaganiriza nyine tubereke yuko ibintu barimo byibura mujya mubakangurira ngo mubigishe ku buzima bw'imyororokere mubigishe uburyo kibagomba kwifata ubudahemuka agukoresha agakingirizo turabigerageza tukabibabwira mese ayo madatu ariko nyine inda za buri munsi inda z'urudacana numva umukobwa kwa telefone hano afite inda ntabyo yuko kabiri abyarira mu rugo abo kintu tugiye kubigira n'ibintu za ubwo yarandi makuru nafashe nini nuko tuzaduhora buri munsi tugora iki tubibaganiriza ariko turabibaganira twe twarafashe buri cyumweru tuzayaduhora tukora iki tubaganiriza nk'abantu b'abanyabuzima tukabereka ibyo ibintu barimo atari byiza ariko tugiye kujya tubikora buri munsi kuko ariko Leta y'u Rwanda yashyizeho udukiriro impande n'impande buri turere gafite buri karere ndabizi ko gafite agakiriro kugira ngo urubyiruko rw'u Rwanda rukore rwiteze imbere urumva
yashyizeho amativeti abantu bariga amashoot courses bariga amaplumbing amawelding bariga amahairdressing abantu bagomba kwiga bagatera imbere kubera iki mutari ku mutari bakangura ngo mu No, za buri mwanya za buri munsi inda zitateganyijwe ntago mwigeze mwiga ku buzima bw'imyororokere ngo mumenye ngo iki gihe tugezemo tugeze igihe cyo kuba wenda twakwitwara gutya tugeze mu myaka mibi tugeze ubonye ibintu muje mu murwanira abakobwa mugena muterane ibintu umuntu azi tuvunitse ari gukuba n'umutwe wakubitwa n'inkuba ubundi reka banze mabaze ntago mwigeze mwiga ubundi nta shuri mwanyuzemo Ekada inari production mwizi ekada wakigaryari wakije kuza ikintu nzi kuno kuba ngo what is production what is the production mba ndavuze ngo ukuntu bimeze rero mwese umujyanama w'ubuzima arahari umuyobozi w'umudugudu arahari inzego ziro bakitse ntabwo nzi impamvu mba mutazi muri bantu ki aho mutazi cyo urubyiruko rusaba uruciro uduciro turahari mu mirenge yose ntabwo mu nakabaye mufite ibintu murimo murakora ku rutuko mu Rwanda n'umukobwa hari agakingirizo muzi cyari cyo dance kazi ti ikoreshwa mu kugira icyo naraza gutera ninda mute turasaba yes yakame umuyobozi wanyu ushinzwe ubuzima ambwire ngo mwirewe rubyiruko rwacu twiriwe kamara amazi kanakamara amazi nyine tugeze mu mwanya wo kubigisha ku bintu bigomba kumenya tugiye kwigira hamwe twigishanye
siko bigomba komera ndabigisha ranyi muri Rono Rono tugiye kubigisha gutereza ubundi ubundi hari kintu kijya kibaho ubundi muzi kwifata icyari cyo kada akifata utari kifata akaboko gutya kifata gutya ku muntu kwifata ariko ngo ntago bavuze ngo kwifata ntago kwifata ku kaboko ndumva mama nokwifata ku kaboko se ntago kwifata ku kaboko nokwifata ku buryo udakora bya bintu uzabikora ngo ntago ari kuvuga ngo urifata guti na nokugira ku buryo bira bintu byanyu mugira upfa kugira ugiye upfa kugira muhirira mugende mu rwana rwana mugira mugomba kuba byibura muzi ngo urubyiruko turi imbaraga z'igihugu nitwebwe rwanda rwejo hazaza urumva mukifata kwifata no gudakora imibonano muza bitsina eh mu Rwanda gabakobwa mugira muti cyakomboza kugira niba byanze abanyabuzima barahari batwara bahaye udukingirizo bidansi bigiruko rono rono mirinde sida inda zidatekanye dutashye woni tunakwereka kuno zaje gakoresha turebe uzi se ko gakoresha urabizi oya turabanye twaka kwigisha ngo usaje turakagusaza kumwe na si mukomeza kugenda mushu wacu ndabizi ndashimye kumwe numeza ngo witonze mega bwe abashi babonye inyama we wambira ngo ingisi yanze Free dancing, nagati. Jesus is Lord. Mwamenye ukenye ngaba pasiteri bazaza babazanye amaturo. Ho mura suko nkuzaniye. Wowe ntagare ikibazo ari amaturo icyatuzindiye no kwigisha urubyiruko. Ubuzima bw'imyororokere ndetse n'imyitwarire bagomba guhindura. Nta cyane kubageza n'abarwanira bakobwa. Hajye byizwe wa magushingurwa cyasengewe. Zana tukameke pridance mwatwerekera habandi bantu. Pridance kandi kokaje gusambana cyamuje kugasambana. None se mwavuze yuko mwanze kwigisha urubyiruko. None se n'urubyiruko. Arege inyama na yumvise ari ku munsi wa munane. Nibwo numvise ngo hano muzatanga gatota. Ahubwo se nakuri mwanyera ngundu kote mwice mwaza kwigirira. Kwigite muze nta gushaje. Mwanze akomfite niyo kujya kwigirira. Nacu ngo kujya kwigisha urubyiruko se. Uza mbira isomo wende urubyiruko ruri bugukure. Niki kintu byibura bari bukwigirewe barakwigira kukwicura ukwabo barakwigira kukurwambika prudence cyangwa barakwigira kuri ukwavu n'utuma niba bavuga bavuga urugero muratanga murarutanga gute ayo ma prudence rono cyangwa muri kanda re ni igirire uyu twerekera n'ubugirire ariko na kambara n'iyobora bishye ndabona rero ubuyobozi akwita utambona ntugasire muvamuse muvamuse dore fataga ntuza gatewe wicaye hano nawe uvuge uko urubyiruko rwacu rumeze tumenye uko twagombye kutwitwara ubwo nicarira dufashe dufashe be wicaye dukomeze gahunda zacu dushaka turi muri gahunda dufashe sibyo akagakwavu gashyire ku ruhande agakwavu eh nurangiza urubyiruko urumpera amahugurwa urwiruka ukuntu kera mwabaga ko subu ufite umuco koko muto ufite bwo somo isogisi cyangwa boti ah ngo murekira ngo twumve uko twumve du tujye mu kiganiro cy'abana bacu uko urubyiruko rugomba kwitwara Jesus is Lord jamba hano ngaguca mwiza mbo mva muze oya muze bagukiye dukomeye tunari bituraza kugeza ijambo nkamukuru wacu n'umubyeyi wacu nk'umuzehe wacu singo nacu eh
umusaza wabo rero usanzwe twigisha ubugiro ko kubijyanye n'icyo kwihangira imirimo bava mu bukene kandi kubijyanye n'ubwo no gushinyagura muzehe ntabwo twebwe abapasteri ibi bintu ntabwo tubyemera nibi ikintu cyapfuye ni kiremwa cy'Imana ni kinyabuze kibaze kimwe imyaka mfite urazizi ndabona nka 12 nka 12 Rono Rono yemwe abana batoya butumeje meje mu rukugiruka n'akizambo kugira ngo dukore ibintu tuzye tubikora mu muco ndo muntu mukuri imyaka mfite ndayizi ariyo kigaze nayo nzi bana bana mwe musambanaga musambana hano hari gapote nibwo tutaza ku murenge ajya ni kwa muganga bazitanga ni wowe uzitanga nibwo tutaza kwa muganga gufata aka kantu ugakundure ugere gutya mike nambara mike ubu nawe uko mwakambara ubwo turaza hara mu gitondo ni ukuvuga ngo muze iyi ni fidansi ntabwo bayambarira aho babonye hariho hose ndetse hari uwagukanga nabagukanga mama mesa